birabujijwe gutangariza abantu amasezerano atarasohora. Urumva rero nimba ibi bintu narabyigishije mbere y'uko ntangaza Dawidi, sinari guhangara kumutanga Imana itampaye uruhushya. Nongere mbahamirize ngo birya nabivuze ari uko yibinyemeje, mutagira ngo nabivuze ntafite ubwenge. Kuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamishwa, ubu ushobora gusanga nanjye aho ndi kunyagirwa kuko nahanuye iby'ukuri, ariko ikinyoma ubu kirugamye. Kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora, kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo. Mbanje gushimira Imana ko yabakoze ku maso, nabo bakamenya ko bayobye. Ndagira ngo ntangarize abantu bafite amasezerano ngo nimukomeze muyarinde, mukomeze muceceke. Ndetse na babandi bambwira ngo jyewe nakoze ikosa ryo kuvuga Dawidi nge nta cyaha nishinze. Buriya Dawidi yaba ari ubyivugira. Ubu muba Dawidi yahanga, uriya Dawidi nahishuriwe. Iyahangara agahagarara kuri teri runaka akavuga ngo nimumpe ingoma nyiyobore niko Imana yambwiye. Ubu ngubu aba ari mu buroko. Ariko jye kuko ndimo mvuga ibyo Uwiteka Imana yavuganye nanjye. Umva n'uburoko ubunshyizemo nahuzurira umwuka wera, nababwiye ko iyo umusazi yasaze aho ko nta ufunga umusazi, iyo bamufunze niyo ageze mu buroko arakomeza agasara. Ubu jyewe nashyize no mu buroko, ababa bahuye n'ibibazo nabo nasangamo, ababa bahuye n'ibibazo navamo bose nsize mbabatije. Nshimiye Imana rero ko hari ibyo yakoze, hari n'ibindi yiteguye gukora, ndetse n'abandwanya nkaba mfite confidence yuko bazabireba bakamwara. Uwiteka ntabaye isi yose ikavuza impundu. Impimburo TV, iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Yesu nashimwe cyane bantu mudukurikiye kuri iyi video, n'ubundi ni yanshuti yanyu Nirere Chantal, umukozi w'Imana mukunze kwita John Ryanjye, nijye ugarutse. Nababwiye yuko nzajya mbasangiza ibintu by'Imana byinshi kuko nicyo gihe cyo gukora. Tuzajya tuganira ku bigendanye n'ijambo ry'Imana, ubutumwa, ubuhamya, impuguro, byose hirya no hino aho umwuka w'Uwiteka Imana azajya anyemerera ko duhurira. Muzajya mumbona nk'uko mumbonye. Uyu munsi rero ngiye gutambutsa ikibwiriza. Ni ikibwiriza rero gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora, kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo. Titire y'amagambo ndayisubiramo iravuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora, kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo. Turifashisha ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice 27 umurongo wa 62 tugeze 66. Matayo 27:62 kugeza 66 turasoma twumve ku ijambo ry'Imana rivuga. Titire y'amagambo ikavuga ngo barinda imva ya Yesu. Nuko bukeye bwaho ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura, abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati mutware twibutse yuko wa mubeshya akiri muzima yagize ngo iminsi 3 nishira azazuka, nuko tegeka barinde igituro cyane bazageze ku munsi wa 3
kugira ngo abigishwa be bataza kumwiba bakabwira abantu ngo arazutse maze kuyoba kwacu kwa nyuma kukarutu kwa mbere. Iri jambo ry'Imana turarigarukaho mu kanya. Iye turagenda rero dusome 28 murongo wa mbere. Turasoma Matayo 28 dusome duhere ku murongo wa mbere tugeze gataratu naho hagira hati: Nuko umunsi w'isabato ushize ku munsi wa mbere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika, Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare acyicaraho. Ishusho ye yasaga n'umurabyo n'imyenda ye yeraga nk'urubura. Ye babarinzi bamubonye bagira ubwoba bahinda imishyitsi basa n'abapfuye. Ariko marayika abwira abagore ati: mwebweho mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Ntari hano kuko yazutse nk'uko yavuze. Nimuze murebe aho yararyamye. Ndajya ndisoma nyuma turaza kurisobanuraho nanone turyifashisha. Matayo 27 umurongo wa 24 wonyine twumva uko wavuga. Matayo 27:24 naho twumva uko ijambo ry'Imana rivuga. Haranditse ngo: umutware utwara abatware b'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda imva ya Yesu babonye igishyitsi n'ibibaye baratinya cyane bati: nukuri uyu yari umwana w'Imana. Haleluya. Turagenda dusome yenda hanga reka tube tuhihoreye tubanze tuganire iri twari tugiye gusoma turadiganiraho nyuma tubanze tuganire kuri ibi tumaze kurebera hamwe. Turi ku cyigisho gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazagiye gusohora kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo. Nari navuze ko turasoma ijambo ariko nyuma tukaza kurisubiramo dutanga n'umwanzuro twikomereza. Hariya rero Matayo 27 duhereye kuri uriya murongo wa 32 twasanze hari amagambo avuga ngo nuko bukeye bwaho ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati: mutware, twibutse yuko wa mubeshyi akiri muzima yavuze ngo iminsi itatu nishira azazuka. Reka mbe mfatiye aha ngaha tubanze dusengere iri jambo ry'Imana. Mana data wa twese, uri umukozi w'umuhanga, uri intwari mu ntambara, uri Imana ikunda abantu yaremye. Muri byose waremye ugashyira ku isi ntacyo wahaye agaciro nk'umuntu. Mana rero umuntu igihe cyarageze aracumura, amaze gucumura ubona nturi bumuhebe, wemera gutanga Kristo ngo azabambwe ku musaraba apfa urupfu rw'agashinyaguro ari umuntu ugikurikirana. Yesu rero ageze ku isi ntago yigeze ahisha abantu ko atazapfa, yabamenyesheje ko azapfa ariko arangije anababwira ko atazahera mu gituro. Arababwira ngo mu minsi itatu azaba azutse, barita mu gutwi. Mana rero tugushimira urukundo watanze rwo gutuma uhari umwana wawe. N'ubundi rero tugiye kumva aya maraso yamenetse icyo yabyaye, ndetse tugiye kumva icyigisho byadusigiye. Ngaho rero shyigikira imitima igiye kumva izi nyigisho
umuntu wese uri buzitega amatwi ahabwa umugisha wo kuzisobanukirwa azisobanuriwe n'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Ibintu byose burya ni ngombwa kubisengera, niyo mpamvu iri jambo numvise mpatwa kurisengera kugira ngo abantu mbasabire ubusobanuro butanzwe n'umwuka wera. Ngo bukeye bwawe ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura, abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati, mutware, twibutse yuko wa mubeshya akiri muzima hari ijambo yigeze kuvuga. Hano barimo bahiga Yesu bamushakisha. Ndashaka kukumenyesha yuko umuntu utakwifuriza amahoro, umunyeshyari wawe ashobora kugukurikirana n'intumbi yawe akayikurikirana. Yesu yaraje ageze ku isi, amaze kugera ku isi, Imana ntiyigeze imubwira ngo aceceke, ntiyigeze imugira iyo nama ngo aceceke, kuko Imana yari ibizi neza kwa guceceka kwa Yesu kuzatuma abantu bahomba. Ariko ibona nabivuga, nubwo Yesu yapfa azaba yadusigiye icyo cyigisho, Imana iramureka arabivuga. Aravuga ati, gupfa simpakana ko ntazapfa, nzapfa ariko mu minsi yo itatu nzaba nzutse. None rero mutware, uriya mubeshyi uwo ni Yesu bavugaga ko ngo yabeshye, twibutse kuriya mubeshyi wapfuye akiri muzima atarapfa atarashira mu mwuka, hari ijambo twibutse yavuze. Yaravuze ngo napfa mu minsi itatu azaba azutse. None wowe tegeka, tegeka batware b'abasirikare babandi bazi kurinda, bamwe babitojwe, wohereza abasirikare bazi kurinda bizi by'urugamba, bagende babangamira aya masezerano, bagende babangamira aya masezerano Yesu yari afite. Buriya ubwo yabitubwiye, hari nubwo uriya mugabo twaramwitegereje tubona kundwa n'abantu benshi, hari nubwo haboneka bava mu bigishwa be bakaza bakiba umurambo we, bamara kwiba umurambo we bakabwira abantu ngo yazutse. Birashoboka ko yanazuka nk'uko yabivuze, ariko nutegeka abarinzi bazi kurinda bakagenda bakarinda kiriya gituro rwose pe, bari bubabangamire, babangamira amasezerano yari afite, ntago bizasohora. Tegeka bagende barinde. Umwami ati, nibyo koko, iyo nama ndayemeye. Buri yuko biri kose ababangamira amasezerano, nubwo Imana yanga igasohoza ibyo yavuze, ababangamira amasezerano bo barakora, nta nubwo wababuza. Genje kukwigisha ibanga ryo kurinda amasezerano. Haleluya. Kurinda amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora. Ntago nje kukubwira ko kuba warabivuze bizatuma bidasohora. Kubivuga kwawe ntago bizatuma bidasohora, ariko ingaruka zo kutarinda amasezerano hari igihe zakugeraho. Yesu rero kubivuga ntago yari umupfapfa, nta nubwo yari abuze ubwenge, kwari ukugira ngo bidusigire icyigisho. Iyo abanyeshyari bawe bamenye ko hari ikintu kiza Imana izagukorera, baratangira bakaguhiga bakagushakisha. Urumva ko Yesu bamukurikiranye akiri muzima, amaze no gupfa bakurikirana n'intumbi ye n'umurambo we bawukorera inama. Barateranye bakora inama, kandi ntago bateranye ari aboroheje ngo bari abatambyi bakuru, ngo bari abatware bakuru, murambabarira, ngo bari abatware bakuru, ngo bateranira kwa Pilato. Bateraniriye kwa Pilato ngo bamwungura ibitekerezo, baramubwira ngo nubwo Yesu yapfuye hari amasezerano yari afite. Ayo masezerano yari afite kuko twe twari tuyazi tutigeze tuyibagirwa, dutekereje ko bishobora gusohora. Kandi mwami nyagasani,
ibi bintu biramutse bisohoye Yesu akazuka nkuko yabivuze koko kuyoba kwacu kwa mbere kwarusha kwa nyuma kuba kubi mbanje gushimira Imana ko yabakoze ku maso nabo bakamenya ko bayobye aba bakurikiranye amasezerano ya Yesu ngo bayabangamire babirengagaho babizi ko bayobye umuntu ahiga ubundi abizi neza kamurengane ikingiki ndagira ngo abankurikiye bacyumve umuntu ahiga undi abizi neza kamurengane umuntu ashobora kukurenganya akaguhohotera akakugeza no mu rukiko rw'ikirenga kandi abizi neza kakurengane njye ngira icyigisho hari igihe nacyo nzagitanga gifite umutwe uvuga ngo umuntu uzatsindirwa mu rukiko abashinjwa n'abantu umubarungana na 50%, umutima w'uwo muntu bwawo ngo umushinje 100%. Urumva abashinja benshi rero bafitwe n'umutima w'umuntu. Umutima wawe urabizi neza k'ibyo urimo nawe ari ibinyoma. Umutima wawe urabizi kuri ya muntu mugeranye mu nkiko mu manza umushinje ibinyoma. Wowe urabizi kurusha bubibwira ariko Yesu we abamuhigaga babwiye shefu mukuru ubayoboye baramubwira ngo mutware nudashyiraho abasirikare ngo barinde kiriya gituro ngo bagende babangamira amasezerano Yesu yarafite nutabashyiraho bizasohora ibyo yavuze kandi rwose nyakubahwa fande reka mbari ko mvuga kuko niwe wari fande mukuru ibi bintu biramutse bisohoye kuyoba kwacu kwa nyuma kwarusha kwa mbere kuba kubi urumva bari babizi ko bayobye ariko reka turebe nimba barabangamiye amasezerano bakabishobora ye urumva rero iri jambo ry'Imana tumaze gusoma ritweretse yuko na Yesu witwa Kristo nubwo yari umwana w'Imana nukuvuga ngo baramukurikiranye kuko yari yababwiye ibanga ry'amasezerano afite kandi nababwiye ko Yesu kubivuga atari uko yari yabuze ubwenge nta nubwo yari umupfapfa yari arimo dushakira icyigisho urabona iyo bitamubaho ntago uyu mutwe mba nkufite uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazagiye gusohora kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kubacyo yenda Yesu reka mbe muretseho gatoya kumuvugaho mvuge ku mugabo Yosefu umugabo Yosefu mu mwibuke yararyamye ararota ati mbonye we yazize ijambo ngo ndabonye ati jyewe nabonye tujya gutashya yabwiraga bene se Yosefu abwira bene se ati nabonye tujya gutashya dutashya inkwi turangije duhambira imiba duhagarika ya miba nyitegereza iyo miba mbona imiba yanyu yose iguye imbere y'uwanjye yubamye hasigara uwanjye wonyine ari uhagaze buriya rero muri bene data haba harimo abatekinisiye ku mpande zose buriya muri korari uririmbamo harimo abatekinisiye ushobora kuvuga iyerekwa bagahita bakubwira icyo risobanura muri groupe usengeramo harimo abatekinisiye muri society runaka urimo harimo abatekinisiye mu kiyobozi harimo abatekinisiye ushobora kurota bagahita bakubwira amakuru y'ibyo weretswe hari abantu bafite impano z'ubusobanuzi Yosefu rero abwira bene se ibyo abonye bahita bamurusha kubimenya bamuha n'ubusobanuro nawe ajya yabimenya noneho barangije bati uyu muntu ubonye imiba yacu yikubita imbere yuwe uwugasigara uhagaze byanga byakunda abatekinisiye barabigenzuye barangije bati byanga byakunda uyu muntu ashobora kuzatuyobora dushobora kuzaba bato kuri we wakabukomeye kuri twe barangije bahita bamuhiga Yosefu aho byamugejeje mwarahabonye
Yosefu baramuhize kugera ku rwego bamuta mu rwobo, kugera ku rwego bamugurisha, kugeza ku rwego mwarabikurikizo nkuru za Yosefu muzazisome. Ariko nubwo babikoraga nshuti ba bakunze b'umusaraba mu nkurikiye, nubwo aba bantu babikoraga bari bafite misiyo yo kubangamira inzozi zande za Yosefu. Bari bafite misiyo yo kubangamira inzozi za Yosefu, bari bafite misiyo zo kubangamira amasezerano Yosefu afite kugira ngo ngadasohora. Muribuka aho byamugejeje, ariko kuri finali nubwo byamugejeje kuri byarangiye inzozi ze zigeze kwiyerekwa rye. Inzozi ze zageze kwiyerekwa rye. Icyo yeretswe nubundi yaranze arakibona, baje kumwikubita imbere. Yosefu aba umutware, bene se agira gute? Arabayobora. Noneho Yosefu nawe ntago turi bumufate nk'injiji kuba ibi bintu yarabivuze. Urabona byatubereye icyigisho, turi kubwiriza n'abandi tukabibutsa yuko ibintu by'amasezerano ufite, mu gihe Imana itaguhaye uburenganzira bwo kubivuga, ujyuceceka. Ari nayo mpamvu maze iminsi nitaba abantu kuri telefoni bambwira ngo kuki watangaje Dawidi. Iyi Imana itabimbwira ntago nagombaga kubivuga, kuko iki cyigisho nari ngifite mbere yuko mbabwira Dawidi. Hari ahantu henshi nagiye ntanga ubutumwa, iyi nyigisho nkayicishaho, genda bampaye nk'itsinda ngo tuganire ry'abanyamasengesho. Aho nagiye nyura nzenguruka mu gihugu barahazi, hari abanyamasengesho twabanaga, iri jambo nakundaga kuribigishaho. Nkasozanya nabo mbabwira ngo birabujijwe gutangariza abantu amasezerano atarasohora. Urumva rero nimba ibi bintu narabyigishije mbere yuko ntangaza Dawidi, sinari guhangara kumutanga Imana itampaye uruhushya. Nongere mbahamirize ngo birya nabivuze ari uko yibinyemeje, mutagira ngo nabivuze ntafite ubwenge. Sawa rero, reka ahubwo turebe ko ababangamiye amasezerano. Tubonye ko ababangamiye amasezerano ya Yosefu byarangiye batsinzwe, kuko ukuri ntikuzatsindwa ngo ikinyoma kiba ari cyo gitsinda. Iteka ukuri kuzabangamira ikinyoma, ikinyoma kizageraho gishyirwe ku mugaragaro. N'ukuri kugire gute gushyirwe ku mugaragaro? Nubwo hari igihe ukuri kunyagirwa ngo ikinyoma kikugamishwa, niko Tewo yaririmbye. Hari igihe yaririmbye ati ukuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamishwa. Ubu ushobora gusanga nanjye aho ndi kunyagirwa, kuko nahanuye iby'ukuri, ariko ikinyoma ubu kirugamye. Ikinyoma bashobora kugiterera intebe kikicara, ariko jyewe ndi kunyagirwa kandi nzi ko ndi umuhanuzi w'ukuri. Ubwo rero ko nako nagira ngo nkabahereze. Reka turebe ko ababangamiye amasezerano ya Yesu byarangiye batsinze cyangwa ukuri ariko kwatsinzwe. Matayo 28 umurongo wa mbere kugeza gatandatu twumve. Haravuga ngo nuko umunsi w'isabato ushize ku wa mbere w'iminsi irindwi, umuseke wenda gutambika, Mariya Magdalena na Mariya wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi, kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare. Haleluya! Abirindura igitare arangije anacyicaraho. Mana ishimwe! Marayika w'umwami Imana uvuye mu ijuru ngo yaje afite imbaraga nyinshi, igihe cyo gusohora kw'amasezerano nikigera. Haleluya! Nta muntu uzitambika mu nzira, niyo yakwitambika marayika w'umwami Imana avuye mu ijuru ashobora kumutambamura, ariko Imana igasohoza icyo yavuze. Mana nishimwe! Marayika w'umwami Imana aturuka mu ijuru n'imbaraga nyinshi. Ngishusho ye yasaga n'umurabyo, kuko igihe cyo gusohora kw'amasezerano ya Yesu cyari kigeze. Marayika araza, ibintu byose bihinda umushyitsi. Ibi bishyitsi mumaze iminsi muri kumva bitigisa Afurika, ndahamya ko ari Afurika yose. Ibi bishyitsi hafi ya bose barabyumvise.
icya Yesu cyari kirenze icyo mwumvise ngo habaho igishitsi cyinshi abantu bagira ubwoba ibaze nawe igishitsi ngo cyafasha abasirikare bari barinzi imva ya Yesu igishitsi cyafasha abasirikare bari barinze imva ya Yesu ngo kirabatigisa bagwa igihumura ngo bamera nk'abapfuye Imana iti ntago nshaka ko bashira mu mwuka nibagwa igihumura bamera nk'abapfuye kuko baramutse bapfuye naba mbihombeyemo cyakora nibaza kuzuka haleluya nibaza kuzuka bakabona ko Yesu yavuye mu gituro aba basirikare nabo baraza kubihamya bavuga bati ni ukuri haleluya yazutse nkuko yari yabivuze kuko muri kubibona nkaha ngaha ku murongo wa gatanu ngo ariko marayika ni ku murongo wa gatanu ariko marayika abwira abagore ati mwebweho mwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe urabona uyu yarababwiye uyu marayika ngo yabwiye abari baje kureba Yesu arababwira ati kibazanye nakimenye nzi yuko muje kureba Yesu wabambwe ngo murebe yuko ibyo yavuze byasohoye arangije arababwira umurongo wa gatandatu ntari hano kuko yazutse nkuko yavuze nimuze murebe aho umwami yararyamye haleluya haleluya uyu murongo wa gatandatu ndawusubiramo mu gice cya 28 uyu marayika ngo yabwiye abagore ati Yesu mwari muje kureba ntari hano dore yazutse nkuko yari yarabivuze haleluya Imana yacu nishimwe kandi nihimbazwe ntago ukuri gushobora gutsinda ikinyoma byanga byakunda igihe cy'Imana nikigera ukuri kuzisobanura Imana nishimwe igihe cy'Imana kigeze marayika araza igihe cy'Imana kigeze akabirindura igitare yarangiza akakicarira abayibwiraga ngo bararinze datawe ndumva ibi bintu nabivuga mpagurutse ndumva ibi bintu nabivuga mpagurutse marayika w'umwami Imana iyo yaje akabirindura igitare abimbwiraga ngo bararinze bahita bagwa igihumura iyo bamaze kugwa igihumura marayika biba umugono bakongera kuzanzamuka akavuzwe katashye marayika w'umwami Imana yaje akabirindura igitare ahita cyicarira iyo amaze kucyicaraho babandi barwanyaga amasezerano bikangura rimwe kwa rimwe icyo Uwiteka yari yavuze amaze kugira gute kugisohoza Imana nishimwe Mana ndagushimiye ko ari igihe uzabirindura igitare ndagushimiye ko ari igihe uzohereza marayika wawe akabirindura igitare akacyicaraho abibwiraga ko barinze amasezerano yo gusohora kwa Dawidi barangiza bakabona ko ari Uwiteka wari warabivuze akira icyubahiro nongeye kwizera kuzabikora haleluya iye dukomeje tureba nimba barabangamiye amasezerano bakabishobora koko 27 twasomye n'uriya murongo wa 27 nani igice cya 27 murambabarira muri Matayo dusoma umurongo wa 54 reka twumve uko havuze mu gusoma twasomye na Matayo 27 yego uyu murongo wa 54 naho reka twumve uko havuze havuze ngo umutware utwara umutwe w'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye igishitsi nibibaye haleluya baratinya cyane bati nukuru uyu nguyu yari umwana w'Imana haleluya ayiwe datawe mana ndagushimiye ko
hari igihe uzatera abantu kuvuga ngo ni ukuri ibi bikozwe n'Imana. Mana ndagushimiye ko hari igihe uzatuma abantu bavuga ngo nta wundi muntu wakora iki kintu bene aka kageni si ibyo Uwiteka Imana ishobora byose. Iyo bari kuvuga ngo ntibishoboka, hari umugabo witwa Birashoboka yitwa Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli. Igihe uzumva abantu bavuga ngo iki kintu ntigishoboka, ujye uhita uvuga utaha niho ruzingiye ku Uwiteka, kuko aho bishoboka Imana ntiyatabara, aho bishoboka ntago yahashyira imbaraga zayo. Aho ngaho rero ikabona ko bidashoboka, aho niho ruzingiye. Igihe ngo cyarageze noneho n'ababarinzi baremera bati yazutse, nk'uko yari yarivugiye. Nubwo twarinze igituro twarindiye ubusa, nubwo twarinze igituro twabaye abarinzi b'ubusa. Imana atari yo murinzi, abarinzi babera amaso ubusa. Wirinde ku kwigira sikirite wo gukumira amasezerano y'umuntu, kuko ushobora kwitambika amasezerano. Marayika w'umwami Imana yamanuka mu ijuru afite imbaraga nyinshi, agahita guhitana akagutambamura, ari guhiga igitare ngo akibirindure. Haleluya! Ari guhiga igitare ngo akibirindure. Utavuye mu nzira yaguhitana, uzirinde kwitambika amasezerano. Iri jambo intego yaryo ni iyihe? Intego y'iri jambo ndagira ngo ntangarize abantu bafite amasezerano ngo nimukomeze muyarinde, mukomeze muceceke. Ndetse na babandi bambwira ngo jyewe nakoze ikosa ryo kuvuga Dawidi jye nta cyaha nishinze. Buriya Dawidi yaba ari kubyivugira ubu muba Dawidi yahanga, uriya Dawidi nahishuriwe iyahangara agahagarara kuri teri runaka akavuga ngo nimumpe ingoma nyiyobore niko Imana yambwiye, ubu ngubu aba ari mu buroko. Ariko jye kuko ndimo mvuga ibyo Uwiteka Imana yavuganye nanjye, umva n'uburoko ubunshyizemo nahuzurira Umwuka Wera. Nababwiye ko iyo umusazi yasaze aho ko nta ufunga umusazi, iyo bamufunze niyo ageze mu buroko arakomeza agasara. Ubu jyewe nashyize no mu buroko, ababa bahuye n'ibibazo nabo nasangamo, ababa bahuye n'ibibazo navamo bose nsize mbabatije, ababa bahuye n'ibibazo navamo bose nsize babatijwe. Icyo gihe hahita batizwa benshi. Ubwo rero ntago wambwira ngo ushyize mu buroko nibwo ibisazi mfite waba ugiye kubigabanya. Umusazi bamujyana kwa muganga ntago bamufunga, bamujyana ikarayesi bakamuha imiti. Ubwo rero ndagira ngo utangarize ngo hari igihe ibintu byose bizasobanuka. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, kuko yavuze ngo Yesu azazuka yarangiza ikabikomeza. Yesu akazuka nk'uko yari yarabivuze. Reka rero dusome Zaburi 86:17-17, duse n'abegera umusozo. Zaburi 86:17, ndagira ngo twegere umusozo w'iki cyigisho nakigize kigufiya. Iyo mfite umwanya uhagije ndakirambura, ariko bitewe n'uko dufite akazi kenshi kandi byose ari ngombwa ko bikorwa muri gahunda nta na kimwe kibangamiye ikindi, kandi byose ni akazi k'Imana. Reka dusoze Zaburi 86:17. Iri jambo ngiye kubasomera abantu bose bankurikiye ribagwe neza. Zaburi 86:17 haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Ndabisubiramo, umuntu wese unkurikiye iri jambo ndarimutuye. Cyigisho ngisoreje Zaburi 86:17 haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza
kugira ngo abanyanga bakirebe bamware kuko witeka ntabaye. Haleluya! Ukamara umubabaro. Ndashimira Imana yitwa Uwiteka. Igifata umunyamasezerano, igafata umunyamasezerano, igacisha kugira neza kwayo imbere y'abatamwifuriza amahoro bakabireba. Ndashimira Imana yitwa Uwiteka. Iguhera agaciro muri karitsiye wasuzuguriwemo. Niyo mpamvu abankurikiye nabo mbatuyira ijambo ngo Imana ikwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Abakwanga bakiriho nta n'umwe urapfa. Bakirebe bamware Uwiteka gutabare akumara umubabaro. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nshimiye Imana rero ko hari ibyo yakoze, hari n'ibindi yiteguye gukora ndetse n'abandwanya. Nkaba mfite confidence yuko bazabireba bakamwara. Uwiteka ntabaye, isi yose ikavuza impundu. Mana data wa twese, uri umukozi w'umuhanga. Eri Shadari, Jehova Shalom, bendera nziza, mahoro yanjye, nshuti yanjye. Imana itansiga cyangwa ngo impane, inkurikirana ku manywa na ninjoro. Ndagushimiye kubwa ijambo ryawe. Nari ndimo mpereza isi yose, Abanyarwanda bose muri rusange, Amerika, Uburayi, Ububirigi, Australia, Uburundi, Ubugande, abadayisipora, isi yose inkurikiranye. Umuntu wese ushobora guha agaciro iri jambo, mutuye iri jambo ribonetse muri Zaburi, ndamusengeye ngo umwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Abamurwanya bakiriho bakirebe, uwendaga gupfa umwimane. Mana nanjye abari kumpiga no kunshakisha, uwendaga gupfa umwimane, ntawe nshaka kwapfata birebye, ntawe nshaka kwata ko yapfata arebye ungirira neza, ntawe nshaka kwapfata arebye usohoza amasezerano. Uwendaga gupfa urupfunira umwange kugira ngo uzacishe kugira neza kwawe imbere yanjye, amahanga yose abimenyera icyarimwe. Ndagushimiye kuzabikora, kandi ndagushimiye kuzahagararira ijambo ryawe. Mana, ibyo wacishije muri njye uramutse utabisohoje, icya mbere cyo waba wisuzuguje, kandi bagusuzugurana n'ijambo ryawe. Ikindi kandi uramutse ubitindije, waba ubanteje igihe kirekire. Byihutishe bikubahishe, nuko senze mu izina rya Yesu urakoze. Amen.